Murakoze cyane kunyakira, ndagira ngo tubane. Noneho iyo audio ya mbere nohereje nashimaga Imana nsaba ko idufasha, ubwo noneho twatangira. Uyu munsi rero ndagira ngo twige ku nyigisho ijyanye no kwizera gutanga ubugingo bw'iteka. Bavandimwe, kwizera kugabanyijwemo ibice, twavuga nk'ibice bibiri. Ukwizera, hari ukwizera kwa kimuntu, mu cyongereza wabyita natural faith, kwizera bisanzwe bya kimuntu, ni ukuvuga ngo nguriza amafaranga nzayagusubiza. Hakaba no kwizera ko mu buryo bw'umwuka, kwizera kuzanira ubugingo bw'iteka umuntu. Nibyo Bibiliya ivuga muri Yohana 3:16, abantu bose barabuze umurongo abenshi, kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Bavandimwe, ndashaka kubabwira iki kintu mukiteho. Buri muntu wese uri aha, uri mu nyumva, nanjye ndimo, tuzapfa. Niba Kristo atagarutse tutarapfa, twese tuzapfa tujye mu mva. Turi mu mwaka w'2022, abantu barapfuye guhera na mbere y'uko rimwe itangira kubarwa igihe Yesu yaziye mu isi, ariko na mbere ye abantu barapfuye. Naho zisoma muri Yohana 12, bamaze kuzura Lazaro, Kristo ngo abafarisayo bashaka kumwica. Urumva ko nawe yari umukandida w'urupfu, rwo yari ukimushaka kandi yarazuwe. Icyo nshaka kuvuga ni iki: uwaguha byose ukeneye, akagukiza ibyago byose ufite, akaguha abana ushaka, akaguha amafaranga, akaguha icyubahiro, akaguha kwiyubahisha muri sosiyete, abana bagakura bagashyingirwa, munkurikire mwumve. Niba uri umunyeshuri ukabona amanota ushaka, niba uri mu bukene ugakira, amahoro ntihagire, ukabaho imyaka yose wabaho, inyuma y'izina ryawe hajyaho ngo abaho imyaka iyi n'iyi yarangije arapfa. Ikibazo rero ni iki: ni umuntu ejo bushize twiga, umuvandimwe nahoze numva ibyo yatwigishije, yigishije ko buri muntu wese yavukanye icyaha cya Adamu. Bibiliya ivuga ko buri muntu wese avukana, mu Efeso 2, ariho umujinya w'Imana. Uvuga ngo buri muntu avuka umujinya w'Imana uri ku gakanu ke. None rero ubwo twese tuzapfa, Bibiliya ikavuga ko nyuma yo gupfa hazakurikiraho urubanza. Abaheburayo 9:27. Ikibazo kiri aha ni iki: ubwo twese tuzapfa, ubwo twese turi abakandida b'icyo kibazo, ikibazo ni iki: ni gute namenya ko nimpfa nzajya mu ijuru? Ni gute nategereza urupfu mfite igitwenge?